Nshuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu. Reka tubabwire ko muri iki gitondo ubuzima bwa M23 bwabashije gusubizwa mu bisubizo byiza cyane. Ni mu gihe M23 mu bikoresho yari yabashije kuzamura ku musozi wa Rucuro ndetse na Bwiza wabashije kuba wabyaza umusaruro ukomeye cyane. Ni mu gihe kandi igisirikare cya Fardc cyari cyiteguye ko muri za Rucuro ngo bagiye gukora ibikorwa remezo bikomeye cyane byo kugira ngo bibashe kuba ngo igisirikare cya Fardc kibe cyagira agaciro ndetse kinagire na aderese gikoreraho kuri uyu musozi wa Rucuro. Nshuti bakunzi ba Mr. Joyinda, nta kindi usabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ka kazogera. Reka nkubwize ukuri yuko ubu muri za Rucuro ibintu byaje gukomera ndetse aho M23 yabashije gushimuta indege ndetse ikaba yari iri mu bwoko bwa suke M25 ndetse ikaba yaje kugaragazwa mu itangazamakuru muri iki gitondo, ndetse amakuru akaba ari kugenda acicikana hirya no hino mu binyamakuru yaba ari televiziyo, ndetse bikaba bivuga ko iyo ndege yari itwaye ibikoresho bya gisirikare. Reka tubashe kuba twagana kuri aka gace kabonagana. Amakuru adusohotse muri iki gitondo nuko bivugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi uba ari guhangana na Perezida wa Uganda, ndetse uyu nguyu akaba yitwa Yoweri Museveni, ndetse akaba arimo avuga ko byanze bikunze bifite gufata indi ntera ikomeye cyane. Ntabwo twabagezaho amakuru, tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda biboneka hirya no hino aho amahanga ari kugenda avuga ko ibintu bishobora kuzafata indi ntera ikomeye cyane mu gihe hatabanje kuba ubwumvikane hagati y'igisirikare cya Fardc ndetse na M23. Reka tubashe kwibanda kuri uyu muryango wa MONUSCO ndetse na ALONI, ndetse akaba ari imiryango yaje mu gihugu cya Congo ishaka kugira ngo ibashe kuba yazana umutekano wari warabuze mu gihugu cya Congo, ndetse ubashe kuba watanga umusanzu wayo. Ni mu gihe kandi ibi ngibi byakomeje kugenda bishakishwa hirya no hino, ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi afite ingengabitekerezo ndenga kamere mbi cyane ya genocide iri gukorerwa Abanyamurenge. Nakubwiza ukuri rero, muri izi ingabo zaje ziturutse imahanga ngo zije kuzana umutekano, nuko ubwo bari barazishinze ko bagomba kuzahirika M, ariko bikaza kuba ngombwa ko itaza guhirikwa, ari nayo mpamvu Perezida Tshisekedi yahise akoresha inama abyihuse cyane ashaka kuba yavana MONUSCO mu gihugu cya Congo, ndetse igihugu cya Congo kikaba cyasigariraho. Ni mu gihe rero ibingibi byaje kubanza gusesengurwa n'amahanga yose, muzi ko babanje kuba inama mu gihugu cya Angola, ndetse baza kwemeza ko bagiye kubaha iyindi minsi bakabongeza. Ariko ibi byose tuzi koko byagiye bitanga umumaro cyane cyane nko kuri izi ngabo za MONUSCO ndetse n'izindi ngabo, ndetse utibagiwe kuvanamo n'iyi miryango iri ku ruhande rushaka kurwanya ubutegetsi bwa M23, n'izindi ni Wakazirendo Red Tabara, ndetse n'izindi zimwe na zimwe zitandukanye nka FDLR, ndetse ibingibi byose bikaba byaragiye bitangazwa hirya no hino. Ntabwo twabagezeho amakuru twirengagize muri aka gace, ndetse aka gace akaba ari agace gakomeye cyane. Twababwiye ko muri za Kirorirwe ndetse na za Rubumbashi ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera ikomeye cyane, ndetse na za Rucuro, ndetse aho Moise Katumbi yaje kwiyamamaza, ndetse ashaka no kwiyamamaza mu baturage, ariko abaturage bakaba baje kumuha icyizere ko byanze bikunze ko agomba kuzayobora igihugu cya Congo. Ni mu gihe kandi amahanga yagiye agaragaza ibibazo bikomeye cyane ko Moise Katumbi ko atayobora igihugu cya Congo ari umusevire, kimwe nk'uko iki gihugu cya Congo gisanzwe kiyoborwa n'ababaye abasirikare. Ndetse kugeza kuri izi saha Mugize nawe akaba afite amahirwe make ariko atari makeya cyane yo kuba yayobora igihugu cya Congo. Ni mu gihe undi bari guhatanira
umwanya ni Joseph Kabila wabashije kuba yayobora igihugu cya Congo ndetse kugezana n'izi saha aho abaturage bamwe na bamwe bakimwifuza bitewe n'ibyiza yagiye akora. Ntabwo wakora ibibi kugeza kuri izi saha abaturage bakwibuke, ndizera koko bitashoboka kandi hashije igihe gitoya avuye ku perezida. Ndibuka ko ari mu mwaka w'igihumbi w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda, ariko ibi byose bikaba bitari byakatangazwa ahubwo bikaba byaratangajwe ejo bundi. Reka tubashe kuba twagana amakuru tuyahereza mu gace ka Bwiza, aho ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko byatse bikunze. Perezida Tshisekedi ari kugenda agira uburangare mu baturage, ndetse aho abaturage bari kuvuga ko ibi byose byagiye biterwa nawe. Nibasha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment asige kugira ngo tubanze tumenye ko mudukurikiye buri uko bwije n'uko bukeye. Nshuti bakunzi ba Mr. Joy, nk'uko twavuze ko tugiye kuzatubagerezaho ku gihe amakuru, nuko dusanzwe dukorana n'ikipe ingari y'itangazamakuru igizwe n'abanyamakuru batanu bakora kuri Mr. Joy. Ndabasha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment asige tugira ngo tubone ko mudutera support buri uko bwije n'uko bukeye. Reka tubashe kuba twagira icyo tubasangiza, ndetse kimwe nk'uko uyu Joseph Kabila ndetse ashaka kuzagira icyo yihanangiza kuri Perezida Tshisekedi utari gukora ibyiza kuri M23. Ni mu gihe kandi Moise Katumbi nawe yabashije kuba yakwamaganira umutwe wa M ndetse mu buryo bw'ibanga, kugira ngo Perezida Tshisekedi atazabona uburyo avuga ngo niyemere kwiyamamaza bitewe n'uko ari mu ruhare rwo kurwanya ubutegetsi bw'igihugu. Ni mu gihe kandi ibingibi byagiye bifata indi ntera ikomeye cyane, ndetse kugezana n'izi saha abamahanga yashakishije igisubizo cyihuse kugira ngo abashe kuba batanga umusanzu muri M kugira ngo igisirikare cya Fardc kibashe guhoshoroka, ariko ibi byose bikaba bitaragira iherezo. Mu yandi makuru tugenda tubagezaho hirya no hino, ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze byagiye bigira ingaruka ku baturage ndetse n'ingabo, nuko mu makuru yabashije gusohoka hirya no hino byagiye bivugwa ko Perezida Tshisekedi yagiye afata imyanzuro itari myiza, ndetse no kugaragaza imbaraga adafite kugira ngo bibe byaba ikibazo. Reka amakuru yacu tuyasoreze kuri iyi ndege yari igiye gutuka mu gihugu cya Burundi, ndetse igiye kugana mu gace ka Goma, ariko kugezana n'izi saha bikaba byabaye ikibazo gikomeye cyane, ndetse ikaba ibashije guhanurwa. Reka amakuru yacu tuyasoreze hano yari.